Mu gice cya gatandatu twashoreje aho Nyangufi rero yari amaze kuzana ubutunzi bwo kwa Nyamuryabana, abuzaniye iwabo bari mu byishimo n'umunezero bw'ubukire bari babonye. Nuko Nyangufi aza gukiza na Mukanyamuryabana. Nyangufi yari azi ubwenge bwinshi, akamenya no guteganya cyane, kandi ntiyibagirwe gushimira uwamugiriye neza. Yageze mu nzira ava mwa Nyamuryabana, aratekereza ati: "Ibi bintu mbitunze jyenyine cyangwa se bikiharirwa n'umuryango wanjye gusa, naba mpemutse cyane nibagiwe kwitura uriya mubyeyi ubuntu n'ineza yangiriye. Imana yangaya rwose n'abantu bakanyita umuhemu." Nuko afata ya mafaranga yacamo imigabane itatu, amwe ayabika ahantu hiherereye, andi ayagura amasambu abiri meza kandi manini, ayandi ayaha iwabo. Ibyo byose abikora ntawe ubimubwirije kandi nta n'umwe wari ubizi. Nuko Nyangufi rimwe na rimwe iwabo bakajya bamubura, ntibamenye aho yigiriye. Naho ari muri ya masambu arubakisha amazu, ari nako ahingisha imyaka y'amoko yose. Byose bimaze gutungana, ashaka inzoga ajya kureba Mukanyamuryabana. Nuko agezeyo asanga yamerewe nabi cyane kubera umubabaro n'agahinda kenshi. Yari yagize gupfusha wenyine umugabo ndetse n'abana, akubitiraho gupfakara muri uryo shyamba mu ikoraniro ry'inyamaswa zose. Nuko yari asigaye atakigira kivurira. Yari asigaye yicuza icyatumye yemera gushaka mu nyamaswa, yifuza icyamukurayo kikamugeza mu bantu. Nuko Nyangufi akihahinguka aramusuhuza, undi amusubizanya impuhwe zivanze n'agahinda, ariko ntiyamenya Nyangufi habe na gato. Yabaye akimubona aratekereza ati: "Ubanza uyu yaba uwo mu muryango wanjye waba wamenye ibyago nagize, none akaba aje kundeba." Nuko byose bimubera urujijo kuko yari yaravuye iwabo akiri muto cyane. Ntibyatinda Nyangufi aza kuza kumwibwira neza. Nuko amutekerereza ibyamubayeho byose we na bakuru be, ukuntu uwo mubyeyi yabagiriye neza akabacumbikira, n'ibyaje kuba byose aho umugabo we atahukiye. Nuko aza kugeza ku rupfu rw'umugabo we no ku bintu yari atunze, ati: "Byose nabigiriye kugira ngo nihimure cya gisimba Nyamuryabana, mbone n'uburyo nzagukura mu nyamaswa zo muri iri shyamba, maze nkagusubiza mu bantu." Nuko Nyangufi arakomeza ati: "Burya nabonye uko umerewe, nibuka na ya magambo cya gitindi cyakubwiraga gishaka kukurya, mbona ko amaherezo nawe kitazatuma ubaho, niko gukora uko nshoboye kose kugira ngo ngukize." Nuko Nyangufi akomeza kumvisha uwo mugore ko kutaba mu bantu ari byo byamuteye kugira ibyo byago byose. Agiye kurangiza aramubwira ati: "None ikinzanye hano mubyeyi ni ukugusura nkagusaba n'imbabazi, kuko ibyakubayeho byose ari njyewe byakomotseho, no kugushimira ineza yose watugiriye hamwe na bakuru banjye, nubwo ndashobora kukwibagiza umubabaro ufite. Ngaruye hano no kugira ngo nibura ngerageze kukwereka ko utari wenyine." Nuko muri ako kanya amuhereza imyambaro ati: "Akiriye imyambaro myiza mubyeyi, ejo hatazagira ugukina ku mubyimba asanze utagira icyo wikinga." Nuko Mukanyamuryabana yakirana ubwuzu iyo myambaro, maze amara akanya yitegereza Nyangufi. Bwari ubwa mbere abona umugiraneza nk'uwo, kandi nta n'undi muntu wari warigeze waza kumureba kuva aho yagiriye ibyo byago byose. Nuko Nyangufi yungamo ati: "Ikindi kikwereka ko utari wenyine ni uko ntari bugusige muri iri shyamba. Ndashaka kukujyana iwacu, nkakwereka ababyeyi banjye, nkagusaba ko mwakwibanira, maze ukava mu nyamaswa ukajya mu bantu." Umugore abanza gushidikanya yibwira ati: "Uyu muntu waje ari simusiga, aho ntashaka kumbera nka mbere? Umva ko ari we wanyiciye umugabo, agakubitiraho no kuntwara imari yari kuzamfasha muri ako kaga. Mana yanjye, se nanjye arashaka kunyica?" Akomeza gutekereza yibaza ukuntu akwiriye kubigenza. Ubwo ariko Nyangufi niko akomeza kumwingingira, amwumvisha ko nta kindi kintu ashaka kitari ukuzamugirira akamaro. Biratinda bigeze aho ngaho umugore aza kwibaza, asanga nanone naguma muri iryo shyamba wenyine azarushaho kuremererwa nabi. Niko kubwira Nyangufi ati: "Ho tugende mwana wanjye, numpinduka uzankoza icyo ushaka. N'ubundi ntacyo nari maze, nta n'icyo nari nteze kwimarira." Nuko Nyangufi aramusubiza ati: "Humura mubyeyi, nta kintu na kimwe uzaba, sinarota umererwa nabi nkiriho, kandi ari wowe watumye dusimbuka." Nuko bafata nzira baragenda, Nyangufi ajya imbere, baragenda no kwa se. Ahageze abereka uwo mubyeyi wabagiriye akamaro katagereranywa. Arangije abwira nyina ati: "Uyu nguyu namugereranya nawe, maze icyo ngusaba ni uko mwazabana nk'inshuti nyanshuti, kandi mukazatandukanywa n'urupfu gusa." Nuko abwira na bakuru bati: "Uyu nguyu tuzakomeza kumwubaha nk'uko twubaha mama watubyaye." Nuko Nyangufi ahera ko abwira ababyeyi be na Mukanyamurya abana ati: "Nimuze mbereka aho mukwiriye kuba heza." Abajya imbere maze abereka ya masambu n'amazu yubakishijemo n'imyaka yose yahingishijemo, abaha na ya mafaranga yari yarabitse. Umuryango wa Nyangufi ujya mu isambu imwe, Mukanyamurya abana nawe ajya mu yindi sambu. Nuko bose barishima cyane, baranezerwa kandi babana kivandimwe, n'Imana ibaha umunezero mwinshi cyane. Nuko umwanzi agucira akobo n'Imana ikagucira akanzu, kandi inda nini yishe ukuze. Ujye ubagarira yose, ntube uzi ibizera n'ibizarumba. Ineza rero yiturwa indi.